Lentissimo da Sandro, lentissimo da Sandro. Kiti ijambo rimwe nirihe nyuma yo amezi arindwi uri hano muri Tereza ya Nyaru avuze iki kuri wowe amezi arindwi aya amezi arindwi nago navuga ngo avuze iki gambaye cyane icyo navuga nuko namezi nyine kureba kuri ko kumeze ariko nanone mbona umwanya wo gushimira cyane cyane inzego z'ubutabera zo mu Rwanda ndetse na Leta y'u Rwanda bashyizeho gahunda y'ubutabera nk'ubu ariko nanone mbonaho n'umwanya wo gushimira cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ko ubwo benshi bari batekereje cyangwa se baciye n'iteka ko ibintu byarangiye yego yababajwe n'ibyabaye n'umuntu ushyira iterambere ry'umwana w'umukobwa imbere ariko mu bushishozi bwe mu bunararibonye bwe asoza avuga ko yifuza ko ubutabera bwakora akazi kabo imyaka 16 ntabwo yari guteye ubwoba biba biteye ubwoba of course ariko iyo wizera igihugu cyawe iyo wizera ubutabera bw'igihugu cyawe iyo wizera igihugu cyawe muri rusange ugera ko bakazamo ariko bikarangira nyine wumva ko byanga bikunda kuri kuzakora yes mu minsi yose waburanaga wahora kuvuga ati ndashaka ko urubanza rwanjye rushyirwa mu ruhame ni igice wabaga wize noneho kuri we ku buryo wavugaga ati ndashaka ko urubanza rwanjye rushyirwa mu ruhame nta kindi ni ukuri araseso bivugaho iki urwego rwakwakiriye kuva mu kwa gatanu munsi wasurwaga buri munsi comment yawe iki kigo ni kinini urwego rw'ifungwa n'abagororwa mu Rwanda house comment abantu bose twakiriye bavuyemo hano tubabaza kuri araseso Arasisi nini kora akazi kayo kandi igakora ibintu byiza ibyo nakubwira ni uko inzego z'ubutabera zose ndazishimira kuva nafatwa kugezana n'uyu munsi aho nabaga bose ndabashimira kubera ko umuco w'u Rwanda uracyakomeza kandi nizera ko ukuri guhora gutsinda ubugiyehe ntabwo ndahamenya neza ariko mukaji rero yes uyu ni ishimwe Diyodone metero imirine nyimbo amarangamutima ni menshi Nu ne cădem mult. Vrei să metrai? Ngira ngo rero murabibona amarangamutima ni menshi cyane ku ruhande rwa Prince Kid ari kuvuga ngo ndashimira cyane arashimira abanyamategeko ibe arashimira RCS arashimira abantu benshi cyane bagiye batandukanye ngira ngo urabona ko umuntu wese uri hano mageragere arashaka guhobera uyu musore Prince Kid umuntu wese ari kurwana no kugira ngo abe yagira kuri uyu musore witwa Kid arasohotse ngira ngo murabibona yambaye ingofero hanyuma abanyamakuru nanone ni benshi cyane ibibazo ni byinshi cyane urubyumva uti ese ko ari ufitiye confidence cyane zihagije wari ubwirwaga n'iki ko uzasohoka ubumvishe ko avuze ko yari yiyizeye cyangwa se yarabyizeye ariko uno musore murabibona yuko ari n'umusore rwose uri hambo cyane ahasohotse ubona yifuza rwose kuvuga n'itangazamakuru nta n'ikibazo afite agasoho kubona yuko nta kibazo afite n'itangazamakuru ukabona ko ahubwo umuryango wa hanini n'inshuti ze nizo zishaka akagenda cyane wabibonye ariko ndabona yarabyibushye ntago uyu mukobwa yamuhobeye koko cyangwa uyu niwe Lisa ndabona rwose ibintu ewan byakaze hano umukobwa aramuhobeye bimwe biteye ubwo bari bamukumbuye Sandri bari bamukumbuye pe yo ariko mana ndanezerewe ariko ewan izi modoka zimutwaye ziguruka wagira ngo yarazi ko bongera kumuhamagara imodoka zirirukanse ariko birashimishije cyane cyane kabisa
yaramaze mu gihe amezi arindwi ati ndashimira leta y'u Rwanda kitanga ubutabera ngira ngo wabyumvishe nta kuntu atari gushimira leta kubera ko ubutabera yabo hawe yabubonye yabubonye rwose kabisa urabona ko ibyishimo nawe byamusaze ewan yabuze n'ikintu avuga ari kuvuga ubona ko ibyishimo wagira ngo ari mu nzozi wagira ngo ntazi ibintu biri kumubaho ati imyaka 16 nta kubeshye yari inteye ubwoba mu banyamakuru umwe yatangaje wakumvishe yatangaje 16 ni myinshi rega ni myinshi 16 ni ko yari afite ubwoba rwose bw'uko ubushinjacyaha bwamusabiraga iriya myaka ndetse barabashijwe ati eze Prince Kid werekeje ati nange sindahamenya kugeza uyu isaha turi kuvugana hano magerageje ntago Prince Kid iyo sohotse ubugifite igihunga ntago yari yakira yuko yamaze gusohoka kubera umunezero kubera ibyishimo ariko urabona yuko nabandi mbati bose namarira gusa arasohotsa ahubwo aho kugira ngo abantu ubone babyigana kujya kumusuhuza uhita ubona ku muryango hanini bagisohoka namarira kigaragara cyo imyaka 16 yari yaramuteye nk'ihungabana avuga ati iyi myaka yose nzayimara muri gereza imishinga yanjye nari mfite ibintu nateganyaga gukora niyo mpamvu rero nawe mu gusohoka kwe ntaga arabyiyumvisha ameze nk'umuntu uri mu nzozi ariko nanone kubyakira biri kumugora cyane ati none se ni kubera iki Prince Kid yifuzaga ko urubanza rushyirwa mu ruhame kuko arubanda ati nge nayo nize ukuri nakindi nyine we yumvaga ari mu kuri ibyo bamushinja nta biriho yari yizeye ukuri niyo mpamvu yashaka ko ibintu byose bijya ku karubanda akaburana urubanza abantu bose babyumva babyirebera bakamenya aho kuri kuri yatsindwa ubwo nyine agatsindwa yatsinda nabyo bikagaragara ariko disahoberanye n'umunyamategeko we umunyamategeko we Maître Nyimbo Emeline mbona amaranga mutima aramufashe yanze kumurekura biramurenze ngira ngo mwabibonye namwe uko byagenze amaranga mutima ari menshi cyane ariko ikintu nabonye cyo uyu musore yarakunzwe pe Prince Kid umuntu wese uri magerageje ariko uri umunyamategeko we kugera ku banyamakuru umuntu wese yashaka kumuyambira we ikigaragara cyo yarashyigikiwe nanone abantu benshi bari bashyigikiye ko yajya hanze cyane cyane wenda nk'ukuntu yahobeye umunyamategeko w'ibiragasha uri ariko nawe yamurwanyeho koza akazi gakomeye ubukatirwa imyaka 16 ukagirwa umwere n'ukuvuga ngo we aramurokoye cyane aramuroko imyaka 16 yari myinshi kuri Prince Kid bitewe n'ibintu yateganyaga gukora inzozi yarafite buriya niyo bya mwaka umwe mwana niyo bya waye mwaka umwe ngo se mwaka umwe awugiranya n'imyaka 16 oyene bya mwaka umwe ufunzwe n'umwaka umwe bari mwinshi wenda ubuhombye ibintu byinshi ariko nanone ugiranyije na Prince Kid wari kuzakatirwa imyaka 16 yari imyaka myinshi cyane bitewe na vision Prince Kid yarafite muri we urabona umuntu wari ufite mind yo gutegura Miss Rwanda Miss Rwanda ikaraninga reka tubabwire ngo nuko filimi irangiye yari Sandra Gasaro TV n'uyu musore Patrick tubabwira ngo byari byiza kubana namwe ngirye ijambo rya mbere Prince Kid avuze cyangwa se ubutumwa stanze ku bakunzi be n'abamukurikiye bose arabutanga ati nishimiye guhabwa ubutabera reka mbabwire ngo chao chao mukomeze mugira ibihe byiza nuko filimi irangiye neza cyane kandi mu munezero benshi banyuzwe mukomeze mugira ibihe byiza Gasaro TV